Mwiriwe neza abakunzi wa Kivu News Official TV. Ikinyamakuru mukunda cyane kandi mukurikira muri benshi ku isi. Turagira ngo tubagezeho amakuru y'uyu munsi ya M23 mu karere ka Masisi. Uko byagenze se byatangiye bite, ubu bimeze bite, se bahagaze bate? Mu by'ukuri mwabashije kumva yuko M23 yabashije gusubira inyuma ikora amacyaki indi FARDC yita reprise stratégique. Reprise stratégique no gusubira inyuma kugira ngo witegure neza umwanzi nyine umucabiranye. Rero nuko byaje kugenda. M23 ku munsi w'ejo yabashije gukora reprise stratégique isubira inyuma, ariko mu by'ukuri icyo bari bategereje bari bagogeye twabashije kukimenya. Abenshi mu bantu bakurikira Kivu News TV ndabizi neza yuko ayo makuru mese muri ari bubashimishe cyane. Rero umunsi w'ejo bakimara gusubira inyuma bagiye burya basubiye inyuma bashaka kugira ngo bafate imodoka y'uwitwa commissaire de zone. Ubu ngubu mu masaa 9 z'ijoro z'uyu munsi wa tariki 10 z'ukwezi kwa 2025 nibwo M23 mu masaa 9 z'ijoro yabashije kongera kwisubiza umujyi wa Masisi, aho baje gufata imodoka y'umuyobozi wa zone. Ikaba rwose ubu ngubu barimo bayitemberamo bishimye cyane, ku byishimo byinshi cyane cyatataraboneka. Kuri uyu munsi rero ni nabwo M23 yabashije kwisubiza zone yose, ndetse na Gahongore na Gasheberi, ahantu hose hatandukanye. Abantu bari babashe kugenda bumva yuko M23 yaharekuye cyangwa se yasubiye inyuma. Ubu ngubu bashaka bakwishima cyane cyane rwose. Ubu ngubu rero inkuru tubagezaho ni ibyishimo. Kivu News, Kivu News turabakunda cyane. Abantu badukurikirana hose mutandukanye ku isi. Ubu ngubu ibiganiro ni 5 kuri 5, ibyishimo ni byose. Abantu bakunda Masisi mutima wa Nord Kivu, ndatekereza yuko mwongeye kunezerwa mukunda intare za sarambwe. Rero intare za sarambwe zabashe gufata uyu mujyi wa Masisi teritoire. Nabo barimo babyina indirimbo z'insinzi cyane, muraje mugende muzikurikirana 5 kuri 5 kuri channel yacu. Ndabashimiye cyane kandi inkuru zose z'uyu munsi tubagezaho nize byishimo. Iyi nkuru y'ubwo ufatwa ku mujyi wa Masisi kandi nanone yemejwe n'umuyobozi mukuru umuvugizi mukuru wa FARDC. Mukanya nayo turaza kubasobanurira ivuze mu rurimi rw'igifaransa, ariko tugiye kuyibagezaho mu rurimi rw'ikinyarwanda mukurikirane mwumve rwose ko amakuru yizewe uyu munsi. Reka tumukurikirane. Les forces loyalistes, comme je l'ai dit au cours de la réunion qu'on a eu avec les journalistes, nk'uko nabibabwiye mu nama twagiranye n'abanyamakuru uyu munsi, ingabo zacu ejo hashize zarafashe umujyi wa Masisi. M23 avec leur parrain mugihe M23 n'abayifasha les points décisifs. Bari bafashe agace gakomeye ka Gahongore. Ce qui leur a permis akondiko kabafashije kongera gufata Masisi sambi. Mais les combats nyuma ku gicamunsi cy'uyu munsi ariko intambara irakomeje. Comme je l'ai dit, nk'uko nabibabwiye les combats continuent, intambara irakomeje kandi ingabo zacu ziramaramaje. Ziteguye rwose kongera kwigarurira ka gace, nubwo abateroriste ba M23 bakomeje guhabwa ubufasha.